Let's go. Gikeli na Ntashya. Umunsi umwe Gikeli yasohotse mu mwobo yicara imbere yawo yota akazuba, ari na ko atumagura agatabi. Ntashya na we akomeza imihamirizo ye mu kirere, ariko byombi bigakomeza birebana. Kera kabaye Ntashya aramanuka asanga Gikeli, bararamukanya, baraganira. Bigeze aho Ntashya ati: "Ariko ibikeri mumaze iki? Mugize umwanda, mugize kutiterura aho muri, ari ibiba mu myobo, ari ibiba mu mazi, mwese muri kimwe. Aho uzi ukuntu mupfa umusubirizo? Rero uko babica wagira ngo ni ukuborora. Ngaho intumbi mu mayira, ngaho intumbi mu mihanda. Ese iyo mudapfa mutyo ubundi mwari kuzakwirwa he ku isi? Rero ngo iyo mugaramye mu mihanda muba mushaka abacamanza, bahe bo kajya? Urubanza muba mwarwiciriye, kuko mwirangaraho. Harya icyo mugenderaho ngo ntawubajugunya ngo mugwe mureba igicuri, naho twebwe intashya turi intore, imihamirizo yacu inogeye amaso, kandi urupfu rwacu ni urw'ikirago." Gakeli ati: "Ntashya uyu si umwanda, umubiri wacu koko wuzuye imvuvu, kuko kamere yacu ariko ibishaka. Naho iby'urupfu rwacu si ukwirangaraho, impanuka ntaho zitaba. Kutiterura kwacu ngira ngo ntawadusiga." Ntashya araseka cyane ati: "Ntawabasiga? Ubwo se urashaka kuvuga iki?" Gikeli ati: "Tuzasiganwe, ari mu igenda, ari no mu igaruka, nzakwereka igihandure." Ntashya aremera. Gikeli ati: "Ngusabye icyumweru cyo kwitegura, umunsi wagera tukavuduka. Kandi ugomba kumenya ko twebwe ibikeri iyo dusiganwa tugendera mu bishanga." Icyumweru gishira Gikeli abwira bene wabo ko yateze na Ntashya mu byerekeye gusiganwa. Gikeli ati: "Nabwiye Ntashya ko twebwe ibikeri iyo dusiganwa tugendera mu bishanga. Bikeri rero murabe maso, kandi si ngombwa kuva aho uri, dore uko bizagenda. Ibikeri mwese muzatumanaho, maze Ntashya nahamagara ngo Gikeli, muti ndi hano. Ibikeri byose byo mu bishanga bitumanaho inama iruzura." Umunsi ntarengwa uragera, Gikeli ahamagara ku nkengero z'igishanga, Ntashya araza amwicara iruhande. Gikeli ati: "Ntashya tugiye gusiganwa, ariko nkwibutse ko ibikeri tugendera mu bishanga. Aho uzajya ugera uzajye uhamagara uti Gikeli ugeze he? Nzasubiza nti ndi hano. Ntashya tugende wintere igihe. Niba kandi wanga gukorwa n'isoni ubivuge noye kwiruhiriza ubusa." Gikeli ati: "Tugende." Ntashya ati: "Wantindiye." Gikeli yibira mu bishanga, Ntashya araguruka. Gikeli abonye Ntashya yandurutse, aragaruka yiyicarira imbere y'umwobo we. Yinywera agatabi ati: "Ntashya genda ndaguhaye." Ntashya arazimira, si ukuguruka, ageze imbere arahamagara ati: "Gikeli ugeze he?" Gikeli ati: "Ndi hano." Ntashya afumyamo. Hashize umwanya arongera arahamagara, yumva Gikeli aritabira kure. Ntashya ati: "Binshikiyeho, ngiye gusigwa n'igikeri." Arongera arahamagara, Gikeli yitabira inyuma y'imisozi itanu. Ntashya ati: "Nguye agacuho, ahasigaye dusubire inyuma, maze ndebe ubwo butwari bwawe." Gikeli ati: "Nakubwira iki?" Ntashya arakimirana, asanga Gikeli yicaye umudendezo n'ibitwenge byinshi. Gikeli ati: "Ubu se aho Ntashya ntiwibonye? Ubwirasi bwawe buzakugeza ku ki? Ubuhiga ubutwari muratabarana."